Nitwa Munyana Fanny, nasoreje muri University of Kigali, mu ishami rya Business Management, muri Finance, soza 2024 mu kwa gatanu ku itariki 31. Ubu ngubu ndi gukomeza muri CPA. So, University of Kigali ifite amashami abiri, icyiciro gikuru kiri I Kigali, irindi shami riri Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. So University of Kigali ifite ibyiciro bitandukanye, icyiciro cya mbere, icyiciro cya kabiri. Ubaye wifuza kuhiga wahasanga amasomo atandukanye. Kaminuza ya Kigali ifite abanyeshuri 933 bo mu bihugu bitandukanye, ikaba ifite n'amasomo atandukanye harimo School of Business Management and Economics, School of Law, School of Education, arimo na School of Information and Technology, ndetse n'icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Urashaka kaminuza wakigiramo? University of Kigali ifite ibyiciro bibiri bya kaminuza, icyiciro cya mbere, icyiciro cya kabiri, ndetse igwa n'amahugurwa mu bice bitandukanye. Kaminuza ya Kigali yiteguye kukwakira. Murakoze.